Twicara ntekereza iki kintu, ntekereza uburyo tugiye kwequipinga umugore n'umukobwa, uburyo tugiye gutuma bisobanukirwa, nubwo dusangwa twisobanukiwe, nubwo dusangwa tubizi ko turi abakobwa n'abadamu b'abanyembaraga, ariko hari ikindi tugomba kumenya. Ntabwo tugarukira ku gutwita, ku kubyara, ku kusasira abagabo no gutegurira abagabo, nubwo nabyo ari byo, ndacyabivuga n'ubu. Ariko icyo Uwiteka yari agamije muri twe aturema nk'abakobwa n'abadamu ni uko tuzatuma isi ikomera. Muzarebe mwa bakozi b'Imana mwe, ibintu byose byagiye bikorwa harimo ikintu gikomeye, ntabwo umudamu yaburagamo. Ninde wagiye kumva ya Yesu? Ni umudamu. Niba bamaze kwamamaza. Yego. Ninde watumye Abayuda batabarwa? Ni umudamu. Esiteri. Esiteri. Duhere natwe rero tugaruke no mu miryango yacu. Muzarebe ababyeyi bacu b'abadamu, muzarebe iyo urugo ruburamo umudamu, ubona hari icyuho. Naguciye mu ijambo gatoya, ushingiye hano no mu byanditswe byera by'ijambo ry'Imana, uribuka Imana, uribuka marayika w'Imana agenda akagenderera Mariya, Mariya nyina wa Yesu, aramubwira ati: "Mu bakobwa urahiriwe, uri umunyamugisha." Ese kuri icyo gihe ko hari hariho abagabo, kubera iki Imana itemeye ko avukamo muri wa mugabo? Ariko Imana yagendereye wa mudamu, wa mukobwa, iri n'umukobwa yaratangiye no ku rwego rw'umugabo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo yari itaranabana n'umugabo we, yari akiri isugi, ariko aramubwira ngo: "Mu bakobwa urahiriwe, ugira uwo mugisha, uri umunyembaraga, uhawe kwikorera umucunguzi w'isi." Haleluya! Uhawe imbaraga zo kwikorera umucunguzi w'isi. Umugore rero, nibugusubiza ijambo urimo kubivuga, nkumva ndimo ndatazukirwa umugambi w'Imana ku mugore. Iyo aramutse yisobanukiwe koko, ntamenye ngo ni ukurya, ni ukuryama, ni ugukora akazi bisanzwe, agakora business, agatera, ariko akamenya yuko impamvu Imana itamuremye ari umugabo ikamurema ari umugore ari ukugira ngo yuzuze neza umugambi w'Imana. Uriya mukobwa rero, marayika aramubwira ati: "Mu bakobwa uri umunyamugisha, urahiriwe kuko yikoreye umucunguzi." Imana iguha umugisha. Urabona, Hope, njya guhera kuri icyo nk'uko wabivuze muri introduction yacu, turi kumwe n'umukobwa Karene, wenda yanatubwira neza, araza kutubwira nk'umukobwa uyu munsi urimo ubinyuramo. Burya urwego rwose ugiye kuvaho, uruvuyeho, hari ibintu utakaza uba, ariko we ukibirimo neza hari ibyo aturusha. Naje Uwiteka ajya kwagura iki kintu ngo kibe kigari muri njye, kigere igihe kivuka, naje guhura n'umwana w'umukobwa amu buhamya. Yari yaje ngo dusengane, ambwira uburyo ise yamurekuye kuko ari umukobwa, yanze kumwitaho, akigisha abasaza be, akazamura abahungu. Ariko nyuma uyu mwana aza kubona umushinga umwigisha, yari umukobwa, ajya kubona support iturutse hanze, ariga, ariko birangira ambwira ko ubu ari we ufashe amaboko y'iwabo, aba ari we, niwe watumye basaza be bato biga, niwe watumye iwabo batera imbere, barubatse, bari muri uyu mujyi wa Kigali, hariya Kicukiro. Urimo kumva? Nza rero kubona ko umugore, umukobwa ari umuntu udasanzwe, ari umunyembaraga. Ari umunyembaraga. Imana iguha umugisha cyane. Inshuti bakunze rero, murabyumva, murumva imbaraga, murumva n'uburyo Imana yazanye iyerekwa, murumva n'aho byashingiye. Erega ikintu cyose kigira itangiriro. Ijambo ry'Imana rivuga ngo itangiriro riba rito ariko iherezo rikaba rinini. Wenda Imana ishobora kuba yaraduhagurukije muri kino gihe, yaratanze iyerekwa kugira ngo wowe aho uri nawe wisobanukirwe, wimenye kandi wisobanukirwe, umenye imbaraga zikurimo. Turi kumwe rero nk'uko nababwiye n'umukobwa Ishimwe Karene. Karene, ubundi umugore w'umunyembaraga umwumva ute? Ariko se ubundi umukobwa w'umunyembaraga ni uwuhe? Abakobwa muri benshi, abari n'abategarugori muri benshi, ariko imbaraga z'abari ziri hehe? Urabyumva ute? Urabibona ute? Murakoze kunyakira. Nk'uko babivuze, umukobwa, abandi turi kumwe ni abamama, ni abadamu. Bagiye bavuga ku bitekerezo byabo nk'abadamu, nk'abamama. Nanjye ndavugira abakobwa nk'umukobwa. Kugira ngo umuntu abe umubyeyi cyangwa umudamu w'imbaraga, ahera kuba umukobwa w'imbaraga. So, mu gihe rero ikintu njye ngiye kubabwira ni ukuba umukobwa w'imbaraga. Hari ikintu sosiyete, hari ikintu igihugu, hari ikintu abantu babibye mu bantu yuko umukobwa buri gihe akura ategereje support, ategereje ubufasha mu kirimi cy'Ikinyarwanda buva mu bandi, ategereje amaboko y'abandi. Bagakura bazi yuko umukobwa nta kintu yakimarira, bagakura bazi ko umukobwa nta kintu kizima cy'imbaraga yafasha abandi. Ari uwo kurerwa akazashyingirwa. Yes, ari Gutegereza aho igihe cyagera agashyingirwa, ariko ntabwo mbyemera, ndabihakana, kubera ko hari imbaraga ziturimo, hari ubushobozi dufite. Twakoresha imbaraga zacu, twakoresha ubwenge bwacu, tukagira icyo tumarira igihugu n'itorero muri rusange. Rero ikintu navuga, ikintu bavuze, ikintu bakubwiye, ikintu wumvishe, aho wacikiye intege, icyo wari warishizemo byahinduka. Haracyari igihe yuko wumvishe iki kintu ushobora guhinduka, ugahindura ibitekerezo byawe, ukumva ko hari ikintu cyiza cyakuvamo, ukumva ko hari icyo wamarira igihugu muri rusange ndetse n'umuryango wawe. Nuko nabyumvaga. Urakoze cyane, Karine. Ariko si ukomereje kuri icyo kintu uvuzeho, uravuze uti abakobwa twebwe kuva kera twatojwe twumva turi abantu tugomba gufashwa duhereye mu miryango, ugomba gushyigikirwa na basaza bawe, ababyeyi bawe bakagushyigikira, ukageza aho ushaka ukumva yuko umugabo ari we ugomba kukugira. Ndagira ngo mubazeho gatoya kuri ako kantu. Wenda dukomeza, urabona ijambo ry'Imana, agakiza, ntabwo nanone bitandukana cyane n'umuco wacu. Umuco wacu uko wadutozaga n'ubundi kubaho turi abantu, turi abakobwa dufashwa, dushyigikirwa. Muri kino gihe byo urabibona uti ntabwo abakobwa ubu ngubu bakwiye kwituriza n'ubundi muri wa muco? Ni icyo wumva kigusunika, wumva utagombye kubigumamo? Ese uremeranya nabyo? Kuko uravuze uti sinemeranya nabyo. Kuki utemeranya nabyo kandi ari byo twarerewemo, twakurijwemo, bitubwira ngo nitugirwe? Okay, ikintu nabivugaho bitandukanyije, nk'uko ikiganiro ni ukuvuga kuba umudamu cyangwa umukobwa w'umunyembaraga, ku kintu mbajije cyo kuba umuco, icyo umuco bivugaho, ukaba n'umunyembaraga, ibyo bintu nabihuza nkareba ukuntu bijyana. Kuba nanone ugendeye ku muco, nk'uko umuco wa kera wavugaga, uri aho ibintu byose babigukorera, uri aho utegereje ko bagufasha, uguma aho mu rugo ngo ibintu byose barabigufasha, nibyo bigenda bivamo abo bantu bagenda usanga hari ikintu, imico mibi batangiye gukora, kuko baguma iwabo nyine nta kintu bafite, kandi hari ibyo bakeneye muri sosiyete, hari ibyo Karene, bakeneye. Kubamenyereza kuba dependent. Ikintu cyose yumva bamuha, hari igihe ashobora kubibura, hari igihe iwabo bashobora kugera ahantu bakabibura, uwamufashaga akabibura, bigatuma yiyandarika ajya mu mico mibi. Ariko ngo yabaye yagendeye ku muco ngo abakobwa baguma iwabo, ugasanga ntakwiye guhaguruka, ntakwiye guhaguruka, ntacyo agomba gutekerezaho nk'umuntu. Ariko ugasanga yangije byinshi. Rero ushobora kuba umukobwa w'imbaraga, ugakoresha imbaraga yawe kandi ukigendeye ku muco, ukiyubaha, ukaba umukobwa muzima ukigendeye ku muco cy'igihugu kigenda, uko umwari w'umunyarwanda agomba kumera, ukitwara neza nk'umuco w'igihugu, ariko nanone ukoresheje imbaraga zawe ukiteza imbere nk'umukobwa, ukiyubaha, ugakoresha imbaraga zawe udategereje ko iwanyu babaho, udategereje ko abandi bantu babaho, kandi nanone ugendeye ku muco, uri umunyarwandakazi kandi nanone ufite imbaraga. Imana iguhe umugisha cyane. Wenda koko nje gakeya, koko Karene yaravuze. Urabona ubundi umukobwa kuba umunyembaraga, kuriya yaravuze ngo kutumenyereza kudependinga ku bandi, bagakura umukobwa baramumenyereje ko ibintu byose ari bubihabwe, ari bukore iki, kugeza igihe azashyingirwa akagenda n'ubundi akadependinga ku mugabo. Nubwo ari byo, nubwo ijambo ry'Imana rivuga ngo umugabo niwe mutwe w'urugo, nibyo, ntabwo twasimbuza icyo Imana yaremye. Ariko ngewe ndashishikariza uyu munsi ababyeyi barimo kubyara: uzamura umwana w'umuhungu, uzamura umukobwa, ujyana mu ishuri ryiza umwana w'umuhungu, ujyana mu ishuri ryiza umwana w'umukobwa, kuko aba bana bose bashobora kukubera ingirakamaro, bashobora kuba abanyembaraga. Kuko ngewe ikintu nshaka kumvisha abantu, nshaka kwequippinga abana b'abakobwa, nibareke kudependinga ku bahungu, nibareke nabyita ngo gukura ibyinyo umwana w'umukobwa, kuko yamenyereye ko ashobora kudependinga ku muhungu, bigatuma ananiyandarika nk'uko Karene yari abivuze, bigatuma abeshya, akaba umwesikoro kugira ngo abeshye umuhungu amuhe ibi. Noneho ya mico mibi azamukanye, kuko yamenyereye ko agatelefoni keza ari bugahabwe n'umuhungu, akenda keza ari bukambikwe n'umuhungu, bigatuma ananabijyana no mu rugo azashakamo, ukabona yuko araremaye mu bwonko. Yego, ukabona ko umugore, umugabo akumva ko umugore yakwicaraho akamugaburira. Nubwo nshimira politiki y'igihugu cyacu, ntabwo yari uko izamura umugabo ikazamura umukobwa, izamura umukobwa ikazamura umuhungu, ikazamura umugabo, ikazamura umudamu. Nshimira Perezida wa Repubulika wacu, umva, nzamukunda mpaka last, kuko umuntu wese wasobanukiwe imbaraga ziri mu mudamu, ndahari guhagararana nawe, ndahari kumukunda, kuko hari ukuntu Satani yashatse kuburizamo umugambi w'Imana ku mudamu, ikagira ngo tubaho. Nk'uko bajya bavuga ngo ni housewife, sindumvaho ngo houseman, house husband cyangwa se house mugabo. Habaho ba housewife. Kubera iki tuba ba housewife? Ariko ho urabizi, nimba umugabo wanjye uyu munsi abyutse akajya gupagasa, ni urugero, mu isoko runaka cyangwa se mu kigo runaka, nanjye ngasigara mu rugo ndera abana, my dear, ntabwo ndi housewife, ahubwo ndi mentor. Hari abo ndimo kumentoringa, ndimo ndazamura u Rwanda rw'ejo, ndimo ndazamura isi y'ejo, ndimo ndarera, ndimo none ninarangiza ngo mbe housewife? Oya. Ntabwo ibyo bintu umva. No mu byatumye nshaka ko abakobwa bisobanukirwa, abadamu bakisobanukirwa, we are not housewife. Twebwe we are mentors. Turi abantu Imana yagiriye icyizere inyuzamo kurema, turi abantu Imana yagiriye icyizere inyuzamo kurera, gutanga uburere cyane. Imana iguha umugisha cyane. Inshuti bakunze, rero ngibyo murabyumvishe. Turacyavuga ku mugore w'umunyembaraga, kandi iyo tuvuga ku mugore w'umunyembaraga turavuga umwari n'umutegarugori. Iyo tuvuze umwari n'umutegarugori turavuga wowe ukijijwe nawe udakijijwe. Iki kiganiro ntabwo kireba ngo ndakijijwe, ntabwo kireba ngo sinyigijwe, ntacyo bitwaye. Uri umugore ukomeye, uri uwo hasi, uri uwo hejuru, uri mugari, aho uri hose iki kiganiro kirakureba. Turagira ngo wisobanukirwe. Batamuriza aravuze ati: "Ntabwo twebwe turi ba housewife." Ubwo ndavuga ngo nawe mukobwa wiyumve, ejo uzaba uri mudamu, reka tuzagushyingira, ejo bundi tuzaba twakenyeye turi mu kirori. Ubwo niyo mpamvu numva twibanze ku ijambo, ubwo nawe urimo ubyiyumvemo. Nababwiye ngo Karene turi kumwe arabahagarariye. Ariko noneho rero ndagira ngo nkubaze ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo abagore nituganduke, submissive, nitube submissive ku bagabo bacu, nituganduke. Ni gute umugore abasha kuganduka? Urumva ni wa muco nyine narimo mbaza Karine, avuga ngo umukobwa we ntabwo yatojwe kuba yagumye hahandi agomba guhabwa, we ntagombye kwitekereza, ntagombye gukora ya mirimo, akumva yuko aciye nk'amabere. Ariko noneho n'ijambo ry'Imana twebwe nk'abagore riratubwira ngo nituganduke, nitugandukire abagabo. Umugabo nakubaza ubwira ngo ati: "Oya, rekera aho gukora, sinshaka gukora, sinshaka kugira ikindi ukora, nderera abana," kandi ubushobozi ubona afite ni bukeya, ni gute umugore yaganduka? Kuko hari abagore bibera muri icyo gikarito, hari abagore bibera muri icyo gikarito rwose. Umugabo akamubwira ati: "Wikora, sinshaka yuko ukora, va ku mirimo, ntabyo nshaka, nta bindi bintu ngushakamo, ndashaka yuko underera." Kandi mu by'ukuri umugore ibyo akeneye ni byinshi, n'umuryango ugomba ni byinshi, kandi wenda afite ubwenge. Abagore turi abanyabwenge, turi abanyembaraga. Ndagira ngo ubwire, dusobanureho gato yuko byumva, ni gute uwo mugore yaba submissive? Hari n'ababujijwe, bavukijwe amahirwe yo kwiga kandi ubushobozi butabuze, akamubwira ati: "Nta mpamvu yo kujya kwiga," kandi akeneye kujya kwiga, akeneye kumenya, akeneye kugera kure. Abandi bafite ubushobozi, ntiyabuze na capital. Undi nubwo atabona capital ashoboye guhaguruka niyo yakora ka kazi gaciriritse. Ariko umugabo akamubwira ati: "Oya, ba submissive, nyumvira, ugomba kuba mu rugo ukampekera abana." Ariko ubwo abaheka, ubwo abakarabya, ubwo abagaburira, ntafite n'ibyo abagaburira. Umugabo imbaraga ze ntizihagije. Ni gute rero twaca bugufi mu ijambo ry'Imana? Urakoze cyane. Icyo kintu cyo kuba submissive nakigereranya n'icyo muri politiki, icyo kibiri biblical, ariko noneho na politiki yacu ni 50-50, 50-50. Umugabo afite 50, umugore afite 50. Ni ukuvuga ngo nitwakubaka inzu mfite 50, umugabo afite 50. Nitwagura imodoka mfite 50, umugabo afite 50. Iyo twasezeranye ku rwego rurimo kumva, hanyuma 50-50. Noneho tuze kuri iki kintu warumbajije cya submissive, kuganduka. Yewe, Bibiliya uko ibivuga ndabyemera 100%. Eva yagandukiye Adamu, aramutwitira, arabyara, atuma isi igwira. Ni ukuvuga ngo icyo cyo kuganduka ni uko Eva yemeye umugambi w'Imana ugasohora muri we, isi ikagwira. Burya yaragandutse. Iyo aza kugagara yari kuvuga ati: "Sinwita, simbyara, sindera, sinkora iki, simba umugore." Ndabyanze. Ndabyanze. Njyewe rero uyu munsi nihereyeho, ntabwo kuganduka bivuze gukandamizwa, sibyo? Ni twuzuzanye. Abo umutware mbo mufasha. Ni ukuvuga ngo najya gusenga, najya gukora, nkajya gusenga, ndaba mbaye umufasha, ndaba mfite icyo mutwaje, sibyo? Reka tukure umugambi w'Imana ku bintu biri tangible, nubwo nabyo ari byiza, tubishyire mu kubaho kw'Imana. Ajya guhaha hariya agatahana umuceri, nanjye nkirirwa ku mavi musengera, nsengera urugo, nsengera igihugu, ningingira amahoro ngo abe atahe mu bantu, nzaba ndimo kuganduka. Sibyo? Kuganduka ni ukuvuga ngo njyewe n'ikituma Hope nshaka gutinda kuri iki kintu, nibareke kuganduka. Ntabwo bivuze ngo nindeke kujya gukora, nze nicara umugabo anzanire byose. Naragiye ku ishuri nkiga, niyo naba mwarize, nshobora kujya ku isoko nkagurisha inyanya, nshobora kugenda nkadandaza imyenda, nshobora kujya muri ofisi nk'uko Perezida wa Repubulika w'igihugu cyacu n'ubumenyi bivuga, yagiriye icyizere umugore akamushyira mu myanya yo hejuru. Reka mbabwire, hari ukwihangana tugira abagabo batagira, hari imbaraga dufite, n'ubu ndacyazivuga, abagabo, abasore badafite. Uti kubera iki? Nimba ninjya kuganduka nkajya kwemera ngo nicare mu rugo, hari ibyo urugo rutazageraho Hope, hari ibyo wowe Karene umukobwa utazabona bizatuma. Ubundi umugore akwiriye guhagurukana umugabo agahaguruka mu bushobozi Imana ibahaye, mu buryo Imana ibahaye, mu nzira ibaciriye. Ariko ikintu nanga, reka wowe mugabo we kwitambika imbere y'umugore, reka wowe musore we kwitambika imbere ya fiancée wawe, reka wowe muyobozi ukorana n'umugore wimwitambika imbere ngo nuko ari umunyantege nke. Mutadufite ahubwo hari aho mutagera. Ubwo ndabwira abasore n'abagabo. Imana iguha umugisha. Ubwo rero ni ukuvuga ngo tuboneho no kubwira abasaza bacu, abatware bacu, ababyeyi bacu, mbese niba twikweepinge Karere, niba twikweepinge, niba duha imbaraga, niba dushyigikiye nk'uko Perezida wa Repubulika adushyigikiye, nibareke kuduhagarara imbere, ahubwo nibaduhe imbaraga, nibaduhe imbaraga, babone yuko dushoboye. Umugabo nahaguruke abone, anatekereza ko n'umugore nawe yahaguruka. Duhereye mu itorero ho. Duhereye no mu itorero, mu nzu y'Imana. Kare kuri umukobwa, ni gute wumva abasaza bawe baguha imbaraga, bagushyigikira? Ni icyo wumva bagushyigikiza ejo numara se gushaka? Ni icyo wumva wasaba umugabo wawe w'ejo? Uyu munsi uba ufite fiancée simbizi, utamufite simbizi, ariko ejo numara gushaka, uhereye kuri basaza bawe mabana ubu ngubu, ni icyo wumva bagufasha? Ni izihe mbaraga wumva bagushyigikiza? Ni icyo wumva bagutiza, bakagutyaza ubwenge? Ni iki kugeza ku mugabo ejo uzagushaka urumva agomba kuba kwiteguye ati? Nanjye ntabwo njya kure y'ibyo mugenzi wanjye yavugaga. Ikintu cyo kumva ko tudashoboye bihera rega mu muryango, mu basaza bawe, uko muvukana. Igihe niba mvukana n'abahungu bane, ndi umukobwa umwe, bakumva yuko nta kintu ndi bushobore kereka nyine amasuku, naho ibyo bajya gutanga ibitekerezo, bajya gukora ikintu kizima gikomeye, bakumva ko nta kintu nabahamo igitekerezo. Ntabwo ari ibyo ngibyo. Njye numva bahindura imitekerereze n'ibya kera bagenderagaho, kuko ibintu byarahindutse. Byarahindutse. Sosiyete yarahindutse, hari ibintu byinshi byahindutse bitakiri nka kera. Rero ikintu numva badufasha, bakikuramo ikintu cyo kuvuga yuko nta gitekerezo kizima twatanga, nta kintu cy'imbaraga twabongerera, be kumva ko dushoboye amasuku, be kumva ko ibyacu ari uguteka. Oya, hari igitekerezo kizima twabaha. Nk'uko yabivuze, Perezida yagiye kubashyira mu nzego zo hejuru kuko yabonaga imbaraga zabo ko hari ikintu zongereye kandi zakongera, kandi biri no kugaragara ko hari ikintu Wakubaka n'inzu. bongera. Wakubaka n'inzu, wagura isambu. Rero bikumva yuko basaza bacu, bikumva yuko nta kintu kizima twabagiraho inama, bikumva ko nta kintu twabafasha, ahubwo nibaduhe tugerageze barebe, nibaduhe umwanya, baduhe umwanya barebe imbaraga twifitemo. Hanyuma ikindi kintu nabwira abagabo tuzashaka, ikintu nababwira yabivuze, wigira bihera mu gihe nyine, icyo gihe muri fiançailles cyangwa igihe muri abo basaza bawe. Akwikweepinga. Akwikweepinga, aguhe umwanya, akumve, yumve ikintu kikuvamo, Igitekerezo cyawe. yumve igitekerezo ufite, icyo wakora. Ikintu ufite, kuko turatandukanye. Ashobora kuba uri muri wumva wakorera public, ni urugero, ariko njye maybe nshoboye nshaka gukora business. Ubwo nanyumve, natega amatwi yumve aho icyo nshoboye, imbaraga Imbaraga mfite, zawe. Then nansupport, nkuvuga ngo genda ushobora ugerageze. Kugerageza nta kintu bitwaye, nta kintu birenzemo, ahubwo muhereze umwanya, mwumve, agerageze, urebe ko atabishoboye. So, ikintu navugaho, batureke baduhe umwanya, barebe se birashoboka, se twabishobora, hanyuma barebe ko tutabishobora. Imana iguhe umugisha cyane. Inshuti bakunze rero, murabyumva, turacyari kuri cya kiganiro Imbaraga z'Umugore cyano. Mubyumve kandi musobanukirwe. Basaza bacu, niba turacyakomeje kubibasaba, babyeyi bacu, batware bacu, turabasabye ngo nimudushyigikire, muduhe imbaraga, nimusobanukirwe imbaraga dufite, mudushyigikire muri ibyo ngibyo. Ari naho dukomeza gushimira Perezida wa Repubulika cyane, nubwo we abishyizemo imbaraga, ariko ndahamya neza yuko hari abandi bantu batarabyumva. Hari abandi bantu batarabyumva. Yasobanukiwe umugambi w'Imana We ku yasobanukiwe mugore. umugambi w'Imana ku mugore, ariko hari abandi bantu batarabyumva, bahereye mu mago iwacu, uhereye mu miryango iwacu, bagishaka yuko umugore akiba wa wundi wo kwibera ku kidendezi, akaba ari uwo gutega amaboko umugabo, akaba ari uwo gutega amaboko basaza we. Yagira n'ikindi gitekerezo kimuturutsemo, bati ibyo ni ibisazi, bakumva yuko bitagomba gusucceedinga, ngo kuko byakozwe n'umugore, ngo kuko umugore ari we wavuze, ngo kuko ari we watekereje. Umugore yagombye kuba ari vision bearer w'ikintu, kandi kikavuka, kandi kikajya imbere, kandi kigatera imbere. Ahubwo akeneye bamuha imbaraga, kubera wa muco nyine twaremewemo, kubera bwa burere twabayemo bivuga ngo nitwicecekere. Ariko Imana ntabwo ihamanya nabyo, Imana ntabwo ihamanya n'uwo mugambi. Imana yaremye umugore, yijya kubona yuko umugore adashoboye, yari kurema umugabo gusa complete, akaba ariwe wuzuza isi. Reka mbwire mama pasiteri, wowe wenda uri n'umugore w'umukozi w'Imana, nimba uzi ikintu numva ashaka ko amaso yanjye azakibona, ndumva ashaka kubona guhera mu itorero umupasiteri wubakanye n'umugore, akamenya ngo nimba hari icyo afite gifatika kuri iyi si, akamenya ko 80% ahubwo uruhare ari umugore, yaba akora, yaba adakora. Kuko reka mbabwire, muzarebe mujyana amasengesho n'abagabo, mukagenda muri abagore babiri n'abagabo babiri, ku munsi wa gatatu umugabo aba yananiwe, ku munsi wa gatatu umugore aba atangiye. Abakomeye. Sibyo? Mujya ku rugamba. Umugabo icyo baturusha ni izi mbaraga ziri physical, ariko twebwe dufite imbaraga zitwa kwihangana. Tugira kwihangana kudasanzwe. Mujya mukubona. Cyane. Reka mbabwire, umukobwa bakundana n'umuhungu bari muri fiançailles, umuhungu ukabona ngo barakijijwe, ukajya kubona ukabona arimo arananirwa, arashaka ko bakora icyaha, arashaka ko batukisha izina ry'Imana. Ariko wa mukobwa iyo yamaze kwisobanukirwa, yamaze kumenya ko akijijwe, imbaraga zanga icyaha. Yambara imbaraga zo kwanga icyaha, akamurinda, kandi bakazasucceedinga, bakaroha bashakana badakoze. Badakoze icyaha, badacumuye, mu yandi magambo badasambanya batarashakana. Reka mbabwire, umugore abana n'umugabo, inzara igatera ikaza mu rugo, umugabo akananirwa, ukumva arashaka guta urugo, ariko umugore agatangira akamubwira atashwe, reka tugende, kanjyane mfurire runaka, agakomanga kanjyane ku nkubure bipangu, runaka, agakomanga ku kameke umwana, kankomangire runaka, ariko abana banjye ntabwo baziba, ariko abana banjye ntabwo bicwa n'inzara, ntabwo badushyingura kubera inzara. Umugore ni umunyembaraga, umukobwa ni umunyembaraga. Ariko bikubiye muri ibyo, umugore usenga, umukobwa usenga nagasanzwe, mubyemere mu byange nagasanzwe. Nshaka kubwira rero mwebwe bakobwa badukurikiranye, mwebwe badamu badukurikiranye kuri iyi channel yacu Woman of Valor, umugore w'umunyembaraga, ndashaka kubabwira ngo buri gihe mujye mukora subscribe, mukore share. Iki kiganiro kizabi-equippinga aho uri uvuga uti ndarwaye, ndapfuye, ariko ndwaye ndi umugore, ngo mfuye ndi umugore. Oya, tangira ahubwo jya ubyuka mu gitondo, ujye muri miroir yawe mu cyumba cyawe, wirebe, wikone mu gituza, uvuga uti ariko ndi umunyembaraga. Ese burya uriya musore unereta hari aho atagera atamfite? Ntabwo anshukisha telefone, ntabwo ari bunshukishe ngo anere inda, anjyana nyandarike kubera ko ari bungurire agakweto gashyashya cyangwa ishakoshi nshyashya. Ah, menya ngo ndi umunyembaraga, ahari ndabaho, adahari ndi umunyembaraga. Ahubwo aho kugira ngo ugende usambane, ave agutere sida, agutere inda utateganyije, uzagende ucuruze, uzagende ushake uwo ukorera mu rugo, ukore ube umukozi ariko uzi ko uri umunyembaraga. Ugende wicare muri ofisi uzi neza ko utagombye kuyisambanira, uvuge ko ushoboye. Nubana n'umugabo wawe, wamenye neza yuko uyu mugore nkahari ni umunyembaraga, abana bajya, urugo rwakwavanze, umuryango uzamamara kubera umugore nashatse. Nicyo numva umutima wanjye wifuza. Imana iguhe Koko. umugisha, Josephine, Imana iguhe umugisha. Inshuti bakunze, irengera ngo murimo gufashwa, murimo gukurikirana. Nababwiye ngo uyu mugambi, iri yerekwa Imana yariduhaye kugira ngo dufashwe. Kugira ngo ufashwe wisobanukirwe, rushaho kwisobanukirwa. Tuvuga aya magambo, rushaho kwisobanukirwa. Atamuriza arimo kuvuga umugore, Karen arimo kuvuga umugore, nanjye ndimo kuvuga umugore, ariko nawe aho uri aho ngaho hari icyo wavuga ku mugore w'umunyembaraga. Hari imbaraga uzi, hari abantu uzi, hari abantu uhamiriza ukavuga utari kuri uriya mugore ni umunyembaraga. Turagukeneye rero kugira ngo ubane natwe. Ariko Josephine, uretse n'ibyo ngibyo kuvuga muri experience y'ubuzima busanzwe, n'ijambo ry'Imana birimo. Hari abagore b'abanyembaraga bahagaze, hari abagore bahagaze mu buyobozi, hari abagore babaye abanyembaraga biragaragara, bakora imirimo ikomeye, imyanya ikomeye, batwara position z'ibintu bikomeye cyane abagabo bakabaye bahagazemo. Ariko Imana iravuga ngo ndakoresha umugore, ndakoresha umugore. Wambaza uti ni hehe? Rero ndagira ngo mbasomere gato mu Bacamanza. Ndashaka kuvuga ku mugore witwa Debora, umugore witwa Ahari aho wenda batagira ngo tubesinze ku bintu biri baseless. Ntabwo ari experience yacu, turi abakristo. Ibi birafasha abakristo, ariko binafashe n'utari umukristo nawe ubyumve. Ufite imbaraga aho hantu wicaye muri office Imana yaguhaye, hari imbaraga ufitemo. Arushaho umukobwa n'umudamu utarakizwa azarushaho kumenya neza noneho abaye afite compliment, agakiza noneho kamurimo. Akora ibirenga cyane ibyo yibwira. Akora ibirenga cyane. Reka mbasomere ijambo ry'Imana mu Bacamanza, ntabwo ndi butinde. Mu bice 4 havuga ku mugore witwa Debora. Ntabwo ndi bubitindeho, ariko ijambo ry'Imana murajya kuhasoma namwe muhisomere. Ntabwo nshaka kugira ngo afate umwanya muremure, ariko mujye kuyisoma mu bice 4 mu Bacamanza, uhereye ku murongo wa 4. Havuga ngo umugore Debora yari umugore Imana yahagurukije muri kino gihugu, muri icyo gihugu cy'Abisiraheli. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Debora kuva icyo gihe ngo niwe wari umucamanza. Debora yari agizwe n'ibintu bitatu: yari umucamanza, yari umuhanuzikazi, kandi yari ka Lapidoti, yari umugore w'umugabo. Mu wundi magambo aravuga ngo yari afite inshingano nyinshi cyane. Nawe ibaze, uri umucamanza mu gihugu. Ijambo ry'Imana rivuga ngo abantu bose, Abisiraheli bose. Natekereje kuri mugore, ndavuga ngo ariko ibi bintu yabigenzaga ate, yabikoraga ate? Reka mbabwire batamuri tugeze mu by'ukuri hari uba wiga, ufite akazi, uriga ukumva karagustressa, wakwiga kumva ni stress, wabaho uri umugore ufite urugo kumva nabyo biragustressa, uragera mu rugo ntubona akanya kajera bya bintu. Ariko uyu mugore Imana yamuhaye imbaraga. Haleluya. Amen. Uyu mugore Imana yamuhaye imbaraga, yamuhaye kwisobanukirwa, amenya yuko mu gihe cye Imana imuhaye kugira ngo arebe ijoro, ntiyabyitaho ngo avuge ngo kuki Uwiteka atabona ko ari stress, kuki atabihaye abagabo? Ahubwo yakira umugambi w'Imana. Haleluya. Amen. Inshuti mukunze, nagira ngo ubwire ngo emerera Imana igukoreshe, isobanukirwe imbaraga zawe, menya icyo Imana iguhamagariye kugira ngo igikore. Uyu mudamu arangije yakira kuba umucamanza w'igihugu. Amen. Ni ukuvuga ngo ni nka perezida wa repubulika muri kino gihe. Yemera kuba perezida wa repubulika, igihugu cyose kiza kigashakisha, abamuzi n'abatamuzi, abanyamahanga bamubona, abamurwanya n'abamukunda. Ariko Debora yemera gufacinga ibyo bintu. Haleluya. Yemera kubyakira, yemera kubiholdinga. Ijambo ry'Imana avuga ngo ntabwo ari ibyo gusa, ahubwo ngo yari n'umuhanuzi. Haleluya. Yari bamenya muri icyo gihugu. Amen. Umugore Imana yamukoresha akaba amamenya, umugore Imana yamukoresha akazamura igihugu cye, umugore Imana yamukoresha akazamura umuryango we, umugore Imana yamukoresha akazamura ba baturanyi, ba bandi baciriritse kandi uri hejuru, Imana yakumanura ukabazamura. Arabyakira nabyo. Iyo si inshingano ya kabiri? Aba umuhanuzi, abantu baramushakaga. Ijambo ry'Imana avuga ngo Abisiraheli bose ngo bazaga bamushakisha, bakagenda akabahanurira. Ari kandi icya gatatu nanone yari muka Lapidoti. Wumve, ntabwo yari umugore wibanaga wenyine, ba bandi twita single mothers. Barahari, inshuti bakunze, nagira ngo ndabasobanurire. Ushobora kuba warabinyuzemo, warigeze umugabo, ariko uyu munsi utacyo mufite, ariko n'ubu imbaraga urasajya ufite. Ufite imbaraga. Ni gute wazamuye ba bana bawe? Ndagira ngo usubize ishusho yawe wa mugore we, ndagira ngo usubize inyuma wa mukobwa we. Wisanze uri wenyine muri kino gihugu, umuryango wawe warashize, abavandimwe baragenda, ababyeyi bawe barapfa, nawe wari umwana muto, ariko washoboye, si byo batamuri, yashoboye kurera bwa bwana barumuna we. Urumva atari umunyembaraga? Cyane. Barahari, Ntabwo. Tujya tubabona bahamiriza Imana, bajya aho banyura umwana w'umuhungu cyangwa umugabo amufata akajya kumuragiza, akajya kumuragiza. Akajya kumureresha ahandi. Ariko uzarebe umwana umukobwa w'imyaka 18 ashobora kurera umwana w'imyaka 2, akamuzamura akavamo umuntu ukomeye. Ariko umugabo w'imyaka 30 asigarana umwana akajya kumureresha kwa nyirasenge. Turi abanyembaraga, turi abanyembaraga. Mwebwe bagabo bacu Imana yaduhaye, basaza bacu, ba data, mumenye ko turi abanyembaraga, mudufate. Hallelujah. Mbega nimba turi n'inzabya zoroshye, ariko turi abanyembaraga, dufite ibyo dukora byabananiye. Amen. Amen. Bigeretseho gusenga, turi. Turi abadamu, uko turi aha twebwe turakijijwe, turasenga. Noneho rero wibaze Imana iyaba kamera yankundiraga ikajya kuri Karene, urebe uhere kuri uwo mwana w'umukobwa guhera ku musatsi ukageza ku birenge. Noneho ntiyashyiraho no kwisobanukirwa ko ari umunyembaraga. Kare ujye ugenda ukandagire mu muhanda uzi ngo nta muhungu uri bushukishe imodoka, nta muhungu uri bushukishe etaje, ntabwo ari bushukishe udufaranga cyangwa kunjyana out ngo agende angurire utuji n'udufanta bituma takinga opportunity. Oya, ahubwo ndagenda musanga, ariko asobanukirwa ikindimo, amenye neza ko ajyanye umukobwa w'umunyembaraga, arimo agendana n'umukobwa w'umunyembaraga. Biraterwa rero nawe kare, nimba ushoboye gusuka ukiri kwa so na nyoko, noneho nugera mu rugo iwawe, teza urugo rwawe imbere, teza urugo rwawe imbere. Kandi ntimukadutere ubwoba, abagabo bacu, basaza bacu, muvuga ngo ni uko ukorera miliyoni nkaba nkorera 200 iriya. Rero murabyumvishe, ikiganiro kiraryoshye batamura, ikiganiro kiraryoshye, ndumva kinejeje, ndumva binejeje cyane. Inshuti bakunze, ndagira ngo babwire ngo nimubane natwe, kora subscribe kugira ngo amakuru ajye kugera ku gihe, iki kiganiro ujye ugisharinga n'abandi, kuko ntabwo ari ibyacu twebwe, byari byarabaye byinshi byarapfundikiye, ariko noneho ni ibyawe byagupfunduriwe, ni ibyanyu. Ndagira ngo rero mubyakire, musharinga abandi, mubwire bene data, ujye ubwira mugenzi wawe uti cyasohotse byakomeye, mwoherereze, mukorere ibyo ugomba kumukorera byose kugira ngo Imana ikumenyeshe umugambi wayo. Turashoje rero iki kiganiro, nubwo umuntu yumva atasoza, ndumva umugambi w'Imana n'umugore amaze kwisobanukirwa ni mugari, kandi umugore wubaha Imana, umwari n'umutegarugori wubaha Imana, ye twagutazuraga za mbaraga zakubeshejeho ha hantu, ukaba ufasha umuryango wawe, ukaba ugihagazemo, ukaba wize, ukaba ugeze aho ugeze. Ni imbaraga nyine, ni ubushobozi twagira ngo tukwereke, ariko n'ubundi turi kumwe, tuzakomeza tubaganiriza. Ndagira ngo rero nongere nkomeze abakozi b'Imana. Urashoboye wa mugore, umukozi w'Imana, uri umugore w'umushumba, uri umuhanuzi, uri umukozi, uri umwinginzi, urashoboye, uri umunyembaraga, urashoboye, hari icyo wakora, Imana yagukoresha wikwisuzugura. Batamure rero turashoje, ndagira ngo ugire icyo ubwira abagore, n'icyo wabwira abagore b'abanyembaraga. Umugore uri mu kazi, umugore utari mu kazi, ndagira ngo nkubwire ngo uri umunyembaraga. Uhereye uyu munsi, nimba wari usanga unanisobanukiwe, ariko uhera uyu munsi ukore subscribe, ukore share, iki kiganiro kigeze ku bandi badamu. Ku isi yose. Uriya uri depressed, wamaze kwitakariza icyizere, abo muri Amerika, abo mu Burayi, abo muri Aziya, bose babimenye, byamamare. Amen. Bihereye hano hasi, Bazamuke. byamamare, bimenyekane ko turi abanyembaraga, atari uko twigaragambya ku bagabo bacu, atari uko twigaragambya ku gihugu, atari uko twigaragambya ku isi, ahubwo ari uko dushaka kwerekana umugambi w'Imana muri twe, umugambi w'Imana muri twe. Umugabo wawe nubyuka mu gitondo umubwira uti nyamara.